9 ndi umukanishi, abantu bagaseka bakagira ngo ni imikino. Ese gufata tournevis ugafungura ikintu bakaguha amafaranga, ibyo byakunaniye? Alo, Gatoto, none se sha, ko natangiye gukanika ibyuma by'iwanyu, wabizi nkawukanikira mwa? Maze iminsi nabyivuye kubyiga muri APRC, nuza hahandi i Kigali. Ubu usigaye mbizi n'amasheni byose shyiramo, mbese n'inkwaya barayikubise byose ndakanika, mbese na za rallonge ndazifite. Wowe bwira amacari mutebuke, ubu ngiye kujya ku kazi, mutebuke mutangeyo, muzane ibyuma byose byapfuye, muzane bakore. Reka, maze igihe kinini cyane mwareka rese ibyo ngibyo nibwo mbimenye mwa. Reka ta, jewe maze igihe kinini nkanika. Buriya nigeze gukora no muri Kigali, nkora no muri company ikora imodoka, naho narakanikaga byose byose cyane, n'amafurasi na za televiziyo z'ibiromba n'izifite agati zose ndakanika. Tebuka, tebuka wowe utange ku muhanda, nkanikira handi hafi y'urusengero. Gera nanjye ubu nibwo ngiye ku kazi, murasangayo cyane. Gera vuba vuba. Bwana, mugeze ko ku kazi nari mageze mutaraza. Mukira vuba vuba mwana, gukanika imbaho yatangiye kuza ntabwo ari byiza, n'ibintu bimwe birashya. Mugire vuba vuba kuko niba mwakerewe birashya da. Mutebuke nyihaza. Nimutinda barasanga bimwe biraza muracyura imyotsi gusa. Cyangwa ubundi gukanika mbere ya saa 6 nibwo bwiza, noneho nyuma ya saa 6 hari amasheni atajyamo. Mutebuke rero nari mageze. Muri izi minsi ntabwo ndi kuzumvaga cyane ndogo, ntabwo ndi kuzumvaga cyane, kandi narumvise ngo mu kinyoteri ngo amaze imyaka ngo akanika, ari gukanikaga cyane. None n'imipira ntabwo ndi kuzirebaga, n'indongo reka da, ntabwo ndi kuzumvaga cyane. Ubwo rero yongeze kinyoteri, kinyoteri. Ko mbona imbeba zanjye? Ko mbona mbega asa nk'utari uriya, akazi ntikamunaniye ra hageraho. Iyi si maca ndi kubonaga hano mwa maca. Komera cyane. Hey, nari narakubuze. Kabanze mfate hasi umuzigo wanjye, tumanze dusuhuzanye. Komera gatanu, amakuru? Ubundi wowe reka nkubwire, hari ibintu utari uzi. Muri izi minsi rero indogo ntabwo ndi kuzumva. Ariko cyane ubu aka kanya Ntabwo ndi turavugana- kuzumvaga, ntabwo ndi kuzumvaga cyane. Uretse imbeba zanjye zarabigutegwa na mikoro zarariye do, ahubwo mwana reka nkubwire aka kawe. Ave uri kinyoteri ngo amaze imyaka myinshi akanika, ubu niwe Tugurane, mukanishi tugurane, ubu niwe mukanishi tugurane. dufite muri ino minsi. Tugurane. Tugurane iki? Yarakandagiye. Iki? None ubu Iba nawe reka da. Ariko sha, Nyine iyi ngiyi nayo muri Centre Africa. Ngo satare. Centre Africa, ngo Centre. Ariko sha, mwakwinjira ibyo bintu byanyu mukareka gusakuriza hanze mwa. Kinyoteri. Ubundi Mwakwinjira ibyo bintu byanyu mukareka gusakuriza hanze. Ubundi reka mubwire. Kinyoteri, komera cyane. Aya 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 sha ewana. Komera cyane. Murakomeye. Ubundi Amakuru? Amakuru gawe sha. Namanze shyira hasi ino yanjye. Uraho neza, uraho neza. Komera cyane. Muraho. Muraho. Ni karibu, icara. Hanze nicare. Icara, buri wese agiye kugenda mukura gake gake gake. Ntabwo ndi kumeraga neza cyane. Ibintu by'ingoma Ngaho. Bari mu gihe natangiye gukanika sha. Mu gihe natangiye gukanika. Ntabwo turi kumenya. Hashize igihe kinini cyane. Noneho ibikoresho byose ndabifite. Udoda se bimwe do icambe. Ari kugira n'amashoka ndagatwingiye. Afite umuntu n'amashoka. Yaguze ibintu bye none utangiye kubena. Ndakanika njyewe, ndakanika nkongosha n'ibintu byose nkabikora. Niko. Noneho wowe ikibazo Reba kariya kantu. Uyu mugabo we ntabwo akorera hano, akora hano buri ku cyumweru kandi umunsi. None se uwo mugabo bamwitaga? Uyu mugabo bamwita Runga, ariko ntabwo akora hano, nimubaza icyo nabwira. Twikomereze, umupira utaza kuwucika. Numvise ngo hari akantu k'inuza kagiye. Okay, buri wese ambwira ikibazo cye rero. Ndi kugira ikibazo rero. Kambwira. Ba bagore b'abakobwa bavugiraga mu ntabwo bakivugaga muri izi minsi. Abakobwa bavugira mu ngo ntabwo bakivuga Iyi neza. Ntabwo bakivuga. Ngera buriya bari abakobwa n'abagabo bavugira amahanga yabona bashyiramo neza, bakavuga bakajya mu Uri kubashyira cyane. Cyane. Ndabisi uri kubashyiraga mu Nayo. Ariko barabikurikira. Reka nk'ibi ngibi bisa kugira ngo aho hari umuntu wabyize nkanjye kinyoteri, naho ubundi bitabaye ibyo ngibyo. Noneho ba bantu N'abamuno nabo uragira amashyiremo. Bari kubaruraga. Bari kubaruraga. Ntabwo baheruka kumva imisoro. Aha hari afite ibikoresho byinshi. Amaturushi ga Umva, umva. Siki nawe. Ukora inyuma aho ngaho, ukora inyuma aho ngaho, undebera akanyundo gahari nako njya ngakoresha ndi gufungura kuri zanjye. Akanyundo. Akanyundo ka hejuru aho ngaho, akanyundo urunguruka aho ngaho n'akanyundo gahari. Nanjye reka nkubwire. Ntabwo turi gusakara. Nimba hajemo ibintu by'amanyundo, ngewe umbwira hakiri kare. Oya, humura, ndagukorera, uracyura ikiradiyo kiri kuvuga. N'ubundi byanjye biri mu manege. Humura. Byangiza cyane. Akanyundo niko sha, yewe bene hari akanyundo wako wakabuze. Akanyundo ntabwo ari kukabona Niba cyane. wakabuze, wewe wicara mwishakire. Ariko nakuzana ikindi. Oya, ntacyo, ntabwo wakunguza inkoni. Hajemo se n'ibintu by'inuza byo gukubita. Reka nze nkwereke, reka nze nkwereke. Utangiye kuzana akaba n'abanyundo. Ibyo by'imyubakire se. Reka twebwe tuba twaje na certificat tuzifite zo gukanika, na certificat tuba tuzifite. Uri kwibagirwaga imisimari. Oya, ntabwo njya gusakara ngiye gukora. Ako kantu uvuze ngo bakita serifitirika. Certificat, reka da, ntabwo ari certificat. Uwo mugabo ntabwo. Noneho ukuntu Ari kwibagirwaga imisimari. Ukuntu bigendaga, muri kumva ukuntu bigenda, ukuntu nyine twe dukora nk'abantu bafite umwuga nyine, abimera kuri uyu nguyu. Nyine shyiriramo ba bakobwa. Ba bakobwa. Ba bakobwa. Ehe! Ko kiberetse iyi radiyo yamenya atari iy'inanga. Izi certificate nizo bari kubahaga. None se ubu icyanjye ku ikiriya kari kizima, icyanjye noneho Ndetse iyi baragikorera. Radiyo yawe ntabwo wayihawe uburenganzira bwo kuyifungura ngo dukunde, ariko ntacyo. Ehe! Birasubirana mwa, birasubirana kumva, birasubirana. Ari gushaka n'amashoka mwa. Ese ko narenze yuko bakoresha turuno baba ibyo ngibyo noneho mwabyize? Nuko utamenya byakunze. Mumbabazaga cyane. Barimo baratumva. Bari kuzaga da. Barimo baraza. Njyawe twongere twumve. None Bari gutega cyane. Noneho bamuretse mbere. Kiraduka. Ngiye cyo ngura ndabizi. Kiriko kiraduka. Kandi nkwereke. Kiduka. Hari ibindi bintu byadushyiramo, hari ibindi bintu byadushyiramo. Bisa n'ibiduka, kiriko kiraduka ubundi rero. Ah. Oya sha. Iyi certificate bari kubaga. Reka nkubwire, uwo mugabo n'abatuye ina. Ziri gukoraga cyane. Wajya wareka umugabo mwana. Oya, oya. Ariko umukobwa. Ntabwo tukubaga. Ntabwo mukubaga. Nta kintu kiriko kiraduka, uwo mugabo turari turi kudundira. Yego. Aka. Atagira igikoresho mwibangosha. Ntabwo turi abajura. Abo muri abajura ariko. Umbabarire cyane, izi mipira zo muri izi minsi ntabwo uri kuzimenyaga. Kato. Kumvaga cyane. Aka kantu. Murenda kwiba mwa. Oya, tuba turi kuvuga ngo uri umukozi cyane, ngo ariko nyine ngo katoto ntiwabiyo wari uri kubikora kugira ngo ajyane kano kantu. Alo, ni Katoto. Si wowe ibyo ngibyo tuba twabivuganye. Niko cha. Nari kwa Kinyoteri. Niko cha. Hapa ngo tugare dusuzume mwebwe mukazana ibintu mutamye bwoko. None Tugiye ku kintu. Mwebwe mbere. Ngo bari kutizaga mituweli ra. Ceceka gabanya urusaku mu nzu yanjye. Reka tudundi. Gabanya urusaku mu nzu yanjye. Bari kuvugana na dogiteri. Gabanya urusaku. Ubu ngubu bahagiye. Erega twebwe twakoze kera. Twakoze kera. Twakoze kera. Kirajyana. Yewe, na telefone yawe ufite aho ngaho wereke. Turi kubyumva. Enda enda, wongeye kuzumvaga cyane. Wallahi. Ko biri gutetema. Turashaka indongo zingana. Indongo. Apu. Ikirungo ni cyahereye. Uni. Apu. Ntabwo bigikoze. Hapana, none se ubu turayaguha kandi? Ntabwo nakwishyura. Oya. Apu ntabwo wagikoze, ntabwo wakora. Uyu mwanya wawe warapfuye. Warapfuye. Eh. Tuwujyane kwa nunu. Kuri uriya mugabo. Me. Apu byapfuye nk'ejo ntabwo byavuga. Iki kintu cyari cyarapfuye ariko ni hazima. N'ibizima biri. Ngombaga cyane mushaka uko mukora. Oya, ibi byarapfuye n'ibiziraga ntabwo bikora. None se ubwo turabikora? None ubwo turi kubikora. Turagakunda. Cyane. Cyo ngo ndebera iki cyane. Urabicuranga bikunde waterura ibyawe. Kuroka. Urabicuranga bikunde terura ibyawe byakize. Burya iyo biri gutetema bivuga ko ryaba uzacuranga bigakora. Ako kagabo. Kumbabaza cyane. Cyane. Fata. Reka zo mbereke. Fata ishyiga ryawe. Ibyo ni ishyiga. Fata amashyiga gawe. Bukeye kandi mbereke mwana. Wasanga ugiye kwanga kunyishyura amafaranga. Nayo twaguha, nayo twaguha. Wasanga ugiye kwanga kunyishyura amafaranga ganjye ngo witwaje ngo uri nuza, reka zo mbereke. Niyo twaguha, twaguha. Kimbo. Ntabyo ko batabasha. Twanakwiba tu. Bamushishikaza mu. Basuzuma mwana. Aha ngaha birakora. Ibi byo birakora. Izi mbeba Ibi byo zanjye. birakora kenshi aho ngaho. Izi mbeba zanjye nazo zizanyenesha. Zizanyenesha. Wigeze mwa. Nagawe, nagawe. Muri kubyumva? Ndakwanganga. Nuko nguko. Baramutegeka. Umugabo wawe. Yagura ipantaro ya karabine ifite umukuru ugoroye. Wabyumvishije gabo. Mwabyumvishije. Injongo turi. Bakanije cyane. Batubwira nyine. Uyu ni wa mugabo nakubwiraga. Uyu ni wa mugabo nakubwiraga. Uyu ni wa mugabo nakubwiraga. Umushyira muri nguyu ni 15,000. Bya bintu by'umupira byakora. 15. Shyiramo n'ahandi. Uretse shyiramo n'ahandi. Shyiramo, shyiramo. Ukorerwa kuri MoMo, yaba ari abaguhamagara biyitiriye abakozi ba MTN cyangwa aba MoMo, bakakubwira imibare ukanda muri telefone yawe kugira 15. 15 utagira ngo. 15. Wayiguze angahe? Yatanu. Wayiguze 10. Ariko uyu mugabo ntabwo yabagamo. Ntabwo nkubu. Nakubwiraga amadeni. Urakopa. Amadeni? Ntabwo ntabwo amadeni. Turayifatira. Ibyo ngibyo nababwiraga rero. Wowe nta by'amadeni. 15 ngahita nkongeza na furasha ya 5. Uramanga. Ubwo 20. Uramanga. Gira fa fa kuvana nkorere n'undi. Bana nkorere n'undi. Hasigaye uriya wo hirya. Baraka, iyi ni ijyanjye, ibi ni ibyanjye ibyo wabishyize muri. Kuraho mwana, kuraho. No. Dore ibyawe ukagira hino nawe. Dore ibyanjye bya mbere. Uyu we byaharagaze ntabwo igira hepfo. Ibyanjye bya mbere. Igira hepfo, wowe ntabwo biri gukunda gatanu. Nazanye ibintu byinshi cyane. Wa byinshi cyane. Ibi byaragaze. Ibi ntabwo biri gukunda cyane. Ndabazajya zankozeho ari abagabo b'ibibeba. N'iki barakiriye iki? Urataha uko waje. Hejuru cyane. Muno nawe wa mugore ntabwo abamo. Wabaga. Yewe, ikibazo afite. Uriya mugore ntabwo ajya avamo, ngiye kureba amakuru. Ntabwo ajya azamo. Ntabwo ajya azamo. Abagabo baraza bo. Abagabo bazamo, abagabo kandi ntabwo bafata. Wumva abagabo gusa. Ngo bari kumubwiraga ngo umurongo ngo bari gushaka ngo ntabwo bari kuvuganaga cyane. Ibi ndabyumvaga cyane rero. Nacomekaho bino. Bikanga kuvuga. Bikavuga ngo kirongozi ngo yaje. Ubwo iki ngiki ntawe kiba kivuga. Kirawenda. Kwibagirwa ngo imisimari ngo nacyo kiharatura kiharatura. Turebe niba cyava. Gutyo. Turebe niba cyava. Gutyo. Buriya humura so cyangwa ajya wa mugabo. Igira. Shyiramo wa mugabo. So cyangwa ajya. Ikiraka wogira. Wowe ushaka ngo Ndagira ngo kidunde. Kijya kidunde. Ureba wajya ajyamo n'umugabo. Yego. Uri kumbabaza. Itonde. Turi gukora ibyo twize we. Uri kumva? Mukanya kizagikoma. Igira hirya mwana, muvugane. Mwegere muvugane. Itonde. Muno umugabo ari buze kuzamo. Ubu gutya byango byakunda yaje. Akira bika. Uranugera mu rugo aracomeka biri koko. Noneho iki ntabwo cyakaga. Icyo ngicyo ntabwo hazagamo umugore ndagira ngo. Buno ntabwo umugore ajyazamo. Humura. Sendera irasohoka. Ah, mukingo wari kumana cyakuru. Sendera irasohoka. Turwanira. Sendera irasohoka. Yewe shewe yewe. Sede. Sendera igisohoka. Sede ya eherko zoga mu kwa kane. Ntabwo igisohoka. Mubaze. Ngo impamvu idasohoka nyine ubwo harimo ahantu hagoramye ukuntu turahagorora. Ibindi byo ntabwo mbikora. Nyine buretse mbere buretse sade ntabwo isohokaga. Yewe. Isore turebe. Ubu muri buri impamvu idasohoka muri ikibazo ndakizi impamvu idasohoka. Aha! Ayiwe. Ubu gutya yasohotse. Ziri gusohoka zimwereka. Ziri gusohoka cyane zimwereka. Ubu gutya sede dore sede yasohotse. Ibi ni byo ukora. Ubu muri sede yasohotse. Urabigura utabigura. Oya kinyote, oya ko pe. Urabigura. Urabigura. Ndagura ibiki. Oya urabigura pe, so sede ntabwo ziri gusohoka. Ntabwo mumbwiye ngo ntabwo zasohokaga. Ntabwo ziri gusohoka gutya. Cyo ngaho ongera unkorere ikintu. Oya ubu gutya zasohoka. Mumuhere. Iki ntacyo muha. Nkorera iki ngiki imbeba yajyanye. Bahuraho n'abantu banjye ndi kubaza. Iki ngiki ubu byatangiye gukora. Fata iki ngiki ubu byatangiye gukora. Akira afasha na kino. Akira afata ibi ngibi. Wamaze. Nkorera iki ngiki nacyo kiri. Ubwo aho ngaho ni 5. Ikiraka ntabwo sede isohokaga. Buriya ibintu sede zidasohoka na nyamukuru. Nora umucucu. Imbeba zari zizubatsemo se. Babanza wenda ukoremo ibyo bintu. Ngiye kubanza nongeremo ibihugu bike bike. No, uyu munsi ndatwika. Kuva ko umudamu noneho yari avuze ngo nta kintu. Ko ari gushama. Ko ari gushama. Ayiwe, ayiwe. Wambaye inkotanyi birimo. Mureka gusakuza sha, mureka gusakuza mureka. Shaka akagabo se. Mureke reka reka. Mu kanya turakina dojo. Ukunda cyane cyangwa ibyo bari kugitwika. Bari kugikongeza, aho ujye kugura ikibiri. Ayo ngo yarabyize shari bubikanike. Uzi ko ma rero mureke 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 mureke. Hazemo wa mugore. Mureke mureke. Iki ngiki inkuba yaragikubise. Inkuba yaragikubise dore n'amaguru yayo acyarimo dore ngawe ahagamye. Dore amaguru y'inkuba. Dore amaguru y'inkuba ngayo. Dore iki ngiki uvuze inkuba inyibutse inkuba. Unyibutse inkuba. Ngo inkuba imeze nk'isake. Dore inkuba imeze nk'isake. Niyo yaraje irakubita, amababa yayo asigaramo ahangaha. Dore ibaba ry'inkuba, dore ngira ahangaha. Ubu ngubu ntabwo yavuga, keretse tugiye kuyimesa, urumva, tukayimesa amababa tukayakuramo, nibwo yakongera kuvuga. Naho ubundi ntabwo byapfa gukunda. Rero ahangaha rero twakoza buriya, njyewe kubera ko ndi umukanishi kuva na kera, ahangaha umuntu akubiseho, wenda niba yakubise nka gutya. Uzanye, uzanye. Ubu kuki? Byakize. Gutya ubu kuki? Iyi ntabwo utagize. Eh. Iyi bari kugushimira agacaro. Cyavuyemo. Byakize, akirankorera n'iki ngiki. Eh, dore niko ngiki. Iki ngiki imbere hari. Ubu byose ni mu rugo muracomeka biri buvuge. Eh! Eh, ubwo ngubwo icyo ngiki. Kambe nitaje amaraso atanabuke. Yakumumura n'ibindi ngibi turabikora. Humura. Haro! Ni kuri polisi. Ii, Bambwa urenda kundeka. Hajya ubwo. Yesu, wose uri Ii, kubitera. ko hari umuntu Ibintu by'umuntu. ko hari umuntu wari uri kumenaga ibyuma. Waba unijije kumbunda nk'iminota 5 ngo ndahita nkikugarurira ra. Barababwire. Ii, Mufate mushaka mugende mutanyishyura. ii. Bamugende mutanyishyuye nabi tuzavugana hejuru. Mugende. Umuntu azajya kure kugomeza ubuzi ibindi bintu. Ndumva cyane. Ngaho mugende mutanyishyuye nyine nabi. Turi Ariko kugenda. ntabwo urayaduha. Na garama nzayaduha. Ntabwo twagenda tuyaduha. Ngo mugende. Ntabwo twagenda utayaduha. Ntabwo ewe we. Mbatagatekanisa kugira ibintu bishyushye mbahoga mumbwire mu nzu. Ariko ibi byacu turabigendana. Murabigendana, ariko wowe aya urayamba byavuze, wowe ntabwo wayangendamo, urayamba byavuze. Genda nagutanga mu rugo uyamba, genda genda. Tumwibe twigendere sha. Ndakukurira sana. Mugende musohoke, mutere ibintu byanyu musohoke, mwe mwakibona n'abandi bakiriya. Fata icyawe umwana kimwe yakubise. Ibyanjye ko biri kuvuga cyane. Kubu nandanga. Uyu munsi ko Ndabarakariye ko abashabi ni ibyanyu. Genda sha, mugende. Imana izaguhana. Izamana se? Izagukomagura. Imana se yaragura? Izagukubita ikinyafu. Imana yaragura televiziyo? Imana ibi ngibi irabizi yuko aribyo kwa Satani ubwo muri barayi. Satani ahere wiga umusomagura aha. Televiziyo ni ibibazo bya Satani, televiziyo ni. Akira mbikire iki ngiki nzara kukinywamo inzoga. Oya, genda jyana mari zawe. Ibi ngibi erega ibi ngibi. Bigure bigure none. Oya, ntabwo ibi ni ibyuma bya Satani, mujyana. Kavunike inda. Imana yamana se? Yamana gute? Ugenda uri umutekamutwe wa kintu. Ibi ngomba kubyica ukira kubita igihuru. Eh, keretse umuntu uzaza gukoresha hano afite dekoderi gusa, naho abandi mwese ngo mugende mukareba ibintu bya baporono ukuntu bituma mujya kwa Satani. Ukizana nyikubita inyuma, ukizana nyitatura. Ubu ngubu kigaje kubashuka mukareba televiziyo nkazibakorera nkazimenagura, nta muntu uzajya kureba amakuru. Ntabwo biriya bintu mwamwega mwara ahangahe nakujya mu kazi, keretse atari igitumye utera hanze. Ngiye kujya aho, ngiye kwandika icyapa mvuze ko ntugarukira kuri makeya kuri Nyundo ya Munuru. Ugiye kujya ukihingutsa wiga wumva indirimbo ngo za Diamond nakumva iz'Imana. Nkubaze indirimbo ucuranga, shyiramo flash twumve. Wumva numva ariho iz'abasambanyi gusa, ndayikubita inyundo mbese nk'isatura, ntabwo nzajya yakinyote, keretse abari barandiye mariya ngo ndankanikira nawe mwamwe se sha wa muri filime, wa muri filime. Ugiye kujya ukiza nta by'imikino nayamita. Ahubwo umwanya wa seri yawe usigaye ahangaha, reka ngire vuba afunge atagaruka kuza kumureba akasanga ahangaha aganywa. Yagakoze, nta kundi kagenda. Mbaca nuko nyine ntanubwo iraca amatsiko. Katoto we, mukanda gucaho umwana ujyame mbarayura. Eh, buriya nagira ngo nyine agende, ariko buriya runuga narukubita inyundo ruramanyuka, yagira agatarundihisha. Eh, narukubita ruramanyuka, nawe nawe kwakora nawe wese ngo wararukubita, ariko nabi. Eh, banze mpamagare babwire ko no mu rugo nta n'amafaranga nabonye, batagira ngo ndayafite da. Yewe, nibwirize muhahe amafaranga nagabuze uyu munsi ku kazi, ntabwo amafaranga gabonetse. Eh, nawe nakoreye banyambuye ngo bazayazana ejo, simbizi nawe bazayazana nyine. Reka mfunge nanjye nitahe cyane rwose, nawe mu kanya.